kageyo mane muze mukabati mungagari ducyura ibishanga bya muyaga umase runyura abagabo runyurana n'impunga rwa mpabuka inka zacu n'amarebe iramuri bongera bigira umunezero azitamira uramba teye yose ebyiri naho rero uraho mwafuramwe ari wacumiriwe igiye gutahira rero wakiriye amashashi umunani ayengayenga kuba afitizi mu mahembe igiye kwinikiza babwira amahamba yazo amazina rero n'amatara ibisigo byacu wega kurabanuye mu Rwanda nyabigozi wacu zinekeje utamuka neza nawe nawe yicara mu bikare n'abagabo kare neza bari ku muhimbe gakukunde n'amangere kumira cumitisha amatwi amahembe gakena nasi umva gicuba kigacubaga n'igicaniro cy'inka ugasinzira imbere nziza n'ukarara umutaka ntabwo ushobora kujya ngo ntukaramuho biwe ibisobanutse gusenga mu Rwanda yo mu rwego rwo rw'abavugiye n'intashoboka magana ane gukanura ikibazo yari yaranze kurisha muri ntabwo ntagira kikaba yambika inkweto akunda bayumuringira ringari umurinda shenguri umugira amatwara arangira impungu rw'abayicuranga mu mubiri hagira rwese abamajwi ijana rwamubita ibibanza bari mu rugo rukomeye hagira gukomeza muri agarushinzwe yakitunga inkamani inkogo zikuranye rwanda agace mu ngabo z'amagazi ati bariho umugazi n'abantu ndabashi barindiye ku nkuka bari bategereje umubiri kumva inkongera mu ngabo kugira ngo tabara zirahira ingamba rwose baro ati bariho ibyambarwa by'imiringa bariho umwanzira mwirere ati bariho umwanzira mwirere niba mwambuzira byubahigiza byatamu ati gabo ntabwo bagamo nivogerwa n'igenge igenda ku isonga intwari zisimbona ku isonga data rero nshuti ziba Yesu umutima w'Imana yenze kandi mwabashingira irembo rigahama kandi wabanywa n'Imana ugakora ibirori byiza undi mu burenganzira rero yagushikiriza impuyo padiri muganga tinde sazana ni kwa zisibura ku isonga gasana mwiza muri bene semo ati baje kugira baguzo ahura ni nkamuso ni kubasira mu ngo ati waho mane yiza ni kwemura mbara ati mukuri tera ari mutu ati n'umuhondo bantu ati gikunda kwitabanje mu rubuga kumenesha ari gukuru yumva n'ugore yambare mutaka ati bakarinda mu bamuha ati bumuranyirira mu gukora abayimenazo ati nawe ugomba byumva ati muruga rwari zina rubuga barahagaze muri ntindira abantu baraba muri kamarite ntabwo bitabona barati munga y'igitugu rwamutuganya bagwata mu mutware twigana hirwa kabi amutabazi wa kigere mutayimira mu mwumbu ati ntiharwanyara kuri ubu bari yakivuga rushe ati rushimangira imbere ati ruzimanira imbere ati n'imanzi yo mu rugamba ihora yo bingera ikazigaha nshuti zima rero yakubyara byara mu mugongo yakugira impagarike n'ubugingo n'inkuye rero y'umwumbu yakubyara kamirwa n'aba kandi ugira impagarike n'ubugingo maze nkundire rero maze ucyura ubuhoro kandi ntusubire mu ngubwire bakunda bawe abari bo bazijya mugume mu gitaramo ushaka uganire n'abagabo kagire mugira ngasana wamugira zira n'ujya umwaka wa Musange nongera n'igikumirwa baranga nacyuye wasinyiwe mu rushaje narashengewe kwa mugira abantu ati kagire nkamwe ati n'umwiruwa kagire nkavuga ati ni mwene mugabo nta baranga bya bitavuga byawe ko byavuze baranga ko niriwe mvuga zabivura iki kagire ngo naravuze narakundiwe cyo ni muze twihamire muri uru rugo turicana tukabwiriza umuragiye muragiye ubyaye ibyo tugenda ku muti wagira abagenda shirare ukabishe ngo zirambitse mu ruhande ati umugabo wampaye izo kubungana yazibanye dushyirwe nizifatira umutima zaba nzifatira imbuto yamufata abaha ati yamugayurwa ati yarwamo n'ikireke kure kanira mu Rwanda rwawe niko yatumye ku bushobozi warusanga ati mu gitondo uramuhega urega ntatiwe n'umpaye yanze kumpakani waramuwamira n'utubari tujyamara byose bizambera ikiragi wadataye sinozwe gamwitaho ariko ejo bigaruka muri iyi nzu ya rugendo ndende ikinganga ko habaye ati nakirere naki mwanone dutiyama mwanone dutiyama n'ibihindura komedi yawe imashuro duhi
uracumikwa na ya mara wa kugabura ngaragabanye data rero uyuze n'icyo mugenzi kuri mu nzira za mitima akugira byiza muzahara kuvuga kuko abanyefukira baje ntibigeze bita Rwanda tazi amasaha rero y'abashumba n'inka y'abapadiri umwundire rero maze tubyine inyoma tubyuka dupfuka igitaramo maze twinike More we abageni babe bagumye ahangaha n'ababagaragiye abari mu byicaro bajya mu byicaro Thank you.